Tumanuriye arizana mubiri ndetse ibyo bivuze ko yayoboye abana benshi mu bwiza. Uko niko kuri yayoboye abana benshi, abana benshi mu bwiza. Ku bwiza niwo wari umutima w'Imana wayamenye kera, yarabatoranije hanyuma nawe yamagaye yarabatsindishirije, abe yatsindishije yabahaye ubwiza. Ubwiza rero wa n'umugambi w'Imana, kandi ibyo yarabikoze. Ubwiza wa n'umugambi w'Imana, kandi ibyo warabikoze, Imana yarabikoze. Kuko Imana ari nziza, yayishoye ikiri cyo cyose mu mwana wayo Kristo Yesu, atwiyereka mu buryo bwihariye. Imitima yacu yuzuzwe kumenya, imitima yacu yuzuzwe kunyurwa, isendere kubaho no kuzura kw'Imana. Urugero, iyo witegereje muri nanone Samweli wa mbere, azwa twarabonye inkuru, twabonye inkuru ya Sauli, mutima w'ubwoko butangaje. Rero kandi biratangaje ko uwasimbuye Sauli Dawidi, okay, hari ikindi nanone Imana imvugaho. Imagine ko umwe murebe gatangara, ariko undi yamuvugaho, ikamuvugaho byihariye. Twarabonye Mose, urabona nta muntu n'umwe Imana yagendanye nawe gakoresha itavugaho uyu mutima. Ahantu runaka uvumbura ubwoko bw'umutima uyu muntu yari afite. Si ubu rugero nanyuze muri Samweli wa mbere igice cya 13. Ubona ko Sauli, Samweli nako atumwa Sauli nako mu gice cya 15. Muri icyo gice cya 15 umurongo wa 14 w'igice cya 13 haravuga ngo, ariko noneho ubwami bwawe ntibuzagumaho
ariko none ubwami bwawe nibuzagumaho uwiteka amaze kwishakira umuntu umeze nkuko umutima we ushaka kandi niwe uwiteka yashyizeho kuba umutware w'ubwoko bwe kuko utumviye icyo uwiteka yagutegetse. Now Sawuli amaze kutumvira uwiteka uhereye nko ku murongo wa 8 yaravuga ngo Sawuli amaraye iminsi 7 ategereje Samweli nkuko yamutegetse ariko Samweli atarasiga urugara abantu baratatana bamushiraho. Nuko Sawuli aravuga ati nimunzanire hano igitambo cyoswa n'ibitambo byoswa byishimwe yuko turi amahoro. Ahera ko atamba igitambo cyoswa akimara gutamba Samweli abaraje maze Sawuli arasohoka ajya kumusanganira ngo aramuramutse. Samweli aramubaza ati ibyo wakoze ni ibiki? Sawuli aramusubiza ati nabonye abantu banshizeho batatana nawe ntiwaje mu minsi nategetse kandi abafilisitiya bari bamaze guteranira imikimashi bituma nibwira ni ubu ngubu abafilisitiya bari bumanukira igi rugari panere kandi ntarahendahenda uwiteka ngo amumugisha. Nicyo gitumye ni hata ntamba igitambo cyoswa. Cumi na gatatu maze Samweli abwira Sawuli ati wafuditse ntiwumve itegeko ry'Uwiteka Imana yawe yagutegetse none Uwiteka abakomeje ubwami bwawe mu Isirayeli iteka ryose. Witijwe jambo iteka ryose 14 ariko noneho ubwami bwe ntibuzagumaho Uwiteka amaze kwishakira umuntu umeze nkuko umutima we ushaka. Okay. Aha ni mu gice cya 13 mwemwe mu gice cya 15 niho yanze kumva itegeko ry'Uwiteka akica aho kwica Abamaleki nkuko yabibwiwe ntiyabikora ndetse agafata intama zaho kandi akabeshya yuko iryo tegeko ngo yaryubahirije ko mu by'ukuri ntabwo yaryubahirije. Kumbe mu bice bibiri bibanza mu gice cya 13 kibanza yari nabwo yagiye igirugare ategereje nkuko gahunda yagombaga kugenda ubwo yari yavuganye n'umuhanuzi Samweli ngo noneho ngo yagira ubwoba ngo agize ubwoba yigira inama yo gutangira igitambo cyoswa kandi ntabwo yaremewe kugikora kuko atari abifitiye uburenganzira atari abyemerewe bitari mu nshingano ze. So cyari ikizira gikomeye cyane ku mwami yivanga mu mirimo itamureba cyane cyane iy'ubutambyi. Icyo gihe abikoze Samweli amugeraho. Samweli amugezeho aramubaza Sawuli nk'ibisanzwe atangira kwiregura maze Samweli aramubwira ati reka nkumenere ibanga ry'umugambi w'Imana yari igufiteho. Buriya Samweli kuko ari we mise Sawuli yaramubwiye ati wafuditse niwumviye itegeko ry'Uwiteka Imana yawe yagutegetse none Uwiteka bakomeje ubwami bwawe mu Isirayeli iteka ryose. Iki nacyo ni ikindi kintangaza. Urumva yamaze kuba umwami arayoboye ariko mu kuyoborwa ngo ajye aho hantu byose byari muri rwa rugendo ugendanamo n'Imana. Uko yagendanaga n'Imana niko yabonaga reka mvuge kuzamuka ava ku rwego rumwe ajya ku rundi ava ku rwego rumwe ajya ku rundi. Okay. Si uwo munsi wari umunsi wo kugira ngo avanwe ku rwego rumwe ajye ku rundi maze Samweli ari nko kumbwira ati ibyo agombaga kuba uyu munsi byishwe n'uko ubwoko bw'umutima wari igitangaza aho kumvira Uwiteka wateza amatwi ugira ubwoba wihimbira ibintu ukora n'ibizira bitabaho. Ku bw'ibyo ndakumenyesha ko byari mu mutima w'Uwiteka gukomeza ubwami bwawe mu Isirayeli iteka ryose kuko iyo bukomeza bivuze ngo bagombaga gukomeza
yagombaga gukomeza kuba umwami we n'urubyaro rumukomokaho no kuvuga ababenyamini muri uwo mujyo kukutyo gutyo. Ariko kubera ko wowe Sawuli igihe wagena n'Uwiteka wagaragaje ko bidakwiye kuba gutyo, wagombaga uyu munsi gutera intambwe ikuzamura mu by'umwuka mu gushyiraho urufatiro rukomeye rw'urubyaro rwawe ruzakurikiraho n'ukugena uko bizagenda hazaza hawe n'abazagukomokaho. None urabyishe, ubwo byishe utumye aho kugira ngo urwo rubyaro rwawe ruzabe abami ruzakomerezeho, ntago ariko bizagenda. Iyo usomye ubona ko n'umuhungu wa Sawuli ariwe Yonatani yewe atagize n'amahirwe yo gutegeka, bera ise yari yaramaze kubwirwa ko ubwami bwe butakibaye bw'iteka ryose. Ndetse niho turebera ku murongo wa 18 tugata wa 14 tugatahura ko ng'Uwiteka mwe ngo ariko none ubwami bwawe ntibuzagumaho gusa niburi bube mujye mu kirere, hari ahandi bugomba kujya. Ng'Uwiteka amaze kwishakira umuntu umeze nko ku mutima ushaka. Ubwo hagati aho Sawuli ari kunanirana, Ng'Uwiteka aramashaka umuntu, arazenguruka ahantu hose ngo ari gushaka umuntu umeze nko ku mutima we ushaka. Uwo muntu, uwo munsi Sawuli abwirwa ko uwo muntu yabonetse, hari undi muntu Uwiteka yamaze gutahura ufite umutima. Sinzi niba muri kureba iki kintu, ntabwo ari ububasha, si ubwiza, si ubuhanga, si ubushobozi, si ubutunzi, umutima. Ariko noneho ubwami bwawe ntibuzaguma, Uwiteka amaze kwishakira umuntu umeze nk'uko umutima we ushaka. So hari umuntu ufite umutima uhura n'Uwiteka, kandi n'Uwiteka yashyizeho kuba umutware w'ubwoko bwe kuko utumviye icyo Uwiteka yagutegetse. Wazi ko icyo gihe yabimubwiraga uwo muntu witwa Dawidi, aya makuru yari ataramugeraho akibereye mu ishyamba. Imana iri kumutekereza no kumuvugaho, n'umuhanuzi ataramugeraho ngo amubwire iby'ayo makuru meza y'uko Uwiteka yamutoranije kugira ngo umutware ubwoko bwa Isirayeli. Muri make ibintu byose biri kuba, umwe ari kwanga ibyo yahawe, undi ntaranagerwaho amakuru ntaramugeraho, ariko byamaze kwemezwa ko ari we ugomba gusimbura uyu Sawuli. Yari muntu ki se? Aho yari aherereye hari se haragaragaraga harafatikaga reka da, ariko umutima ngo we yari afite wari umutima udasanzwe. Iri jambo rivuga umutima w'Uwiteka ashaka, ubundi bisobanura the man after my heart, bivuze umuntu ufite umutima ushaka umutima wanjye, umuntu ufite umutima ushaka kumenya ibiri mu mutima wanjye. Umutima we ni ugushaka kumenya ibiri mu mutima wanjye kurusha ikindi cyose. Ikimuraje ishinga si ibikorwa, si ibintu, ni icyo umutima wanjye wibwira, ni icyo umutima wanjye utekereza. Umutima we ushaka umutima wanjye, kandi kuko ushaka umutima wanjye nicyo gituma nanjye uyu muntu niwe nimitse kugira ngo abe umutware w'Abisirayeli. Ubyumve ngo nta mavuta aramugera ku mutwe, ariko Imana yamaze kubivuga kandi byaje gusohoza ari uko bigenze. Nongere mvuge nti nta kintu gikomeye nk'ubu bwoko bw'uyu mutima. Shalom shalom.